burya ntabo wakira utarabyitoje noneho imana njye gaheza ubu none ninjye gaheza amafaranga wayakuye he ibi ni ibiki mu rugo rwanjye ibi ni ibiki nikibivuge se nikibivuge rwose ntabyumvuga n'undi ni ibiki se sone ni ibiki ni ibiki mabuja reka mubwire rero njyewe nunanga abo tuvugana sibyo njyewe reka ngende mbyibuka neza ubundi nze mbi umva reka kigenda reka kigenda nyibwirira reka nyibwirira Fata ikwanga amezi amazi ni Bruce. iki Fata. Gira vuba. Fata ni Bruce gira vuba. isara umuntu we mu cyanga utw'ikigo Fata banze fata maze ni Bruce ubundi mvuge ndana gushakaka. Umva mvuge namaje kuri Bruce. wanshaka gase cyapfu ahubwo nanjye kumushaka Urashaka? cyane ahubwo Kande ko banze tubanza tuvugana. Ushakiriza. Uzumve kamuze kare. Nsanze ko imeni zacyakurimo. Zacyakurimo. izari zingahe se uvuga uburyo wambwira ngo zaba zinga Wibakaga n'ibintu wakoze nijoro. mbese amacupa ngahe mwanguriye N'umunwa mubi gusa. amacupa ngahe mwanguriye ubwo wambwira ngo zaba zinga akuza amafaranga iki kidacya amafaranga amaze kurya. Ese umugabo reka mubaza ikibazo kimwe. Ngiye kamaze mubaza ikibazo kimwe. Uno muntu waza ufunga ryari? urashaka mufunga nono ufunga nyine. niba ushaka ko mufunga rero kimura ikibazo dufitanye Iki kibazo ntabwo naguhaye amafaranga angahe 10,000 byonyine kuri se ni igihe na amafaranga 10,000 bakura wa amasaha amwe iyo ugiye gukodesha rogi ntuza mu byo mwari murimo gukora rogi y'10,000 baho asunda kamuze gahe ubundi ukeneye iki ahubwo mva nkubwire none nsaza mbwira iki nanakwemeza none sije ndashaka andi mafaranga njyewe andi mafaranga gahe njyewe andi mafaranga simwampaye ngasi 10,000 twonyine yaba nawe wayabonye ko habwa ivu umva nkubwire gahe urumva kamaze nkubwire siba mu rwo twe rwawe ko nta mafaranga nzojya kuguha uravugisha nasane okay none nimba rero urumva nta mafaranga uzongera sibyo noneho uribuka ijambo nakubwire mu idirishya ijambo ntabyo nibuka arawe narakubwiye ngo nimutama ndabivuga cyangwa se nkubwire icyifuzo ufite ku mutima wanjye mwongera ndi gahe reka nkubwire n'uyu mwobo nta mafaranga nakongera wakikora nimba ntawe wanyongera rero sibyo nimba ntawe wanyongera uko byagenda kose nanjye ndi umuntu navukiye icyenda nk'abandi ubura n'uruganda ushibigango ngo yitwa ngo ni intare urumva ariko ntabwo mbese nka nagaye ikigoryi nkawe ariko ikigoryi cy'iki wowe gahe reka nkubwire reka nkubwire ntukomeze no kunkura mu jisho ese gahe ubundi kamubaze ko mbona atari amafaranga gusa ukeneye ubundi ukeneye iki nyine nanjye najya nkubwire ko ubwo bugoryi bwanjye impamvu bumbaraho nuko uzi ko nyine ntacyo ndamara nanjye noneho ndashaka nk'icyo wamuhaye mpamvu nyita ikigoryi nuko uzi yuko nta kintu uramarira kugira ngo nkukosore n'amafaranga nkuha nese amafaranga kuki atari yo wahaye se ngo harya ngo ni intare kuki se atari yo wamuhaye none se ubona mungana cyangwa muteye kimwe cyangwa mureshya buriya rero ubugabo si ugutumba nanjye umpaye nagukosora kandi none muri make ushatse kuvuga iki gahe ushaka iki none wumva nyine nanjye ndashaka mbese ntabwo nari kubwira udushya nanjye ndashaka uzampe nanjye n'umutamanza njyewe nowera ndyamane na geza iki kigo gitutubaranga kikimo usibanga njye turyamane njyewe nze ushaka turyamana uwo mwaryamanye se afite diplome yo kuryamana cyangwa ubwo yabyigiye mu yayo mashuri gahe se ngifite umva nkubwire wabitekerezaho wagira urumva wabitekerezaho wagira si undi muko nyita ikigoryi ariko rega n'inkuzaziba nagukosora umva nzaguha wishime ariko uno munwa ukikinwa ukigabanye uranyumva ukigabanye ntaragusoma gasoma pese ngaho umva ozi byombo nzaguha uzaziha umunwa wawe basi se urabyemeye none ndabyemeye naguha sibyo se simvaho nzaguha ngaho sibyo byombo yemeye kumva we nimba ndi kumwe nawe mu cyumba ugiye kumpa neza urumva ije cyatangiye kugenda igira gutya ibyimba igira gutya ngira ngo
sabira yarabibwe none umutekano si umukenya w'ikabutura we ariko kumva se ntapfungana kaka byose neza azi uzi ko twabaye inshuti cyane yego kumva sinakomereye siko nzaguha fungana n'inkera ahubwo ariko ufite inararifunguye wumva rero urangiye ntureba ngewe urufunguzo nararumize kugira ngo ntazagera ahantu nkajya ndubura ngomba kugenda ngendana none se gare ubona wishimye ariko ariko uranagukunda gare vugisha uranagukunda reba uburyo mbona kugurira amayoga twishimye mabuja atari yaza yanagiye kurerega umuntu yaragiye kurenda bizi ntabwo azavuga none se rero amakuru kajya aba yayo amakuru tubana nyine ariko mugimba meza buriya mabuja afashe ka gashakoshi kariya kemeza kajya gusa n'umuzi yakajya nambaye kuri bisa n'umukara ariko se ubimenya utatariwe mubana mu nzu mutarara ahantu hamwe njyewe ubwanjye tubana atabinga wowe ubimenya ute ntawe ntukigire bamenye kandi ibyo ntabwo mbikunda gaheza umva ndagukunda gare ariko rero wenda nubwo yego ndabizi sibyo kuri mwese uko wambwiye ibyo ugiye kuvuga ndabizi umva nkubwire rero niga ndagukunda gahe ejo bundi twakora umuti gahe ntukangore ngangura umubwire ngumva nkongora akantu nzamuhisha ahubwo umva nzamuhisha oya simbyumva mumbwire ibyo muri mabuja ibi ni ibiki ndi kubona hano ni iyindi fete mwakoze nta fete ntayo gaheza wakabaye uri mu gikoni none wicaye aha ngaho witeretse amacupa narinje kumubaza icyo ukumbuye kurya mubaze icyo mwese kuki utakimbajije njya kugenda nyine nagira ngo akumpamagarire kuko njyewe subizi ko nakubwiye ko ya telefone nayitaye mu mavuta ejo bundi kandi sinzi ibintu muba mupanganye uko muri babiri oya nta bintu mu mirimo yawe gira vuba usibye ko nyine umva genda ariko wakoze ujye ngo yaravuze ngo genda nyine genda gaheza umva nakubizaga mu kanya nuwupfa asoni kigenda aho ngaho umva uriya mukozi asigaye ambangamira niko ibi ni ibiki muba murimo ariko si ubu koko ntawe uba wamwitesheje imirimo umva nkubwire gaheza nawe ibyo byonyine reka nkubwire narakubwiye gaheza ngaha shazaduheza natwe ubwacu uzi ko impamvu usanze gaheza ibyo byose uba wabiteye mfa kuba ngiye kuva mu gitondo noneho gitangiye no kumenya ase ugaheza ubundi buri mu biki mabuja ni cyacu ko byari bincitse aho gahe ufite mu mutwe hazima kuva mu gitondo munywa amayoga nta n'ikindi kintu umva ntabwo ntabwo nanjye waziguze uzi ko wa mufuka ejo bundi wakoze w'umuceri umutari w'amani icyuye cyawugurishije ikingo kigura amayoga nanone ngo ndange kuyinywa noneho ndakiyumva ubu ugica ahubwo ukivane n'aha ngaha ese ubundi nkawe reka muzi ubu nta kindi kintu washaka cyo gukora kuko ubizi akazi k'igihe wagakurayo imirimo y'iki gihe ufise uzabyuka ubyukira ku mayoga akazi kakazagusanga hano mu rugo hano naho uzakanshakira ko nagakora njyewe debi mpaguruke njye gushakira nowera akazi umukobwa ungana nawe ubuzima nari ndimo umva buriya rero nzajya nkashaka umva haguruka ushake akazi njye ibi ntabwo nabivamo ubwo ejo nzambikora rwose ahubwo genda uruhuke dore urarushye ntabwo nabyishingira rwose kareka akazi uzabivamo mucyanga heza cy'umuntu niba ni stress ariko bikaze gusa gafatira icyemezo dore nshize ngwino karibu kanza musohoze kumva yego biti karibu ko mbona hano ibintu bimeze neza se ko muri ukeye urakesha ufite amafaranga ubanza nta mafaranga ubuntu bw'imana ni buto gaheza umva kamaze kureba ukuntu ahantu hasa ujya undebera ngo hano kandi afite umukozi ngo bamwishyura ngo abayeho neza gaheza siwe fe hano
sigira foto n'ibitoki bibi banaho cyane ni igisozi umva hano kurana meza Yereka ndagatambaro. wa mugani Uyashaje nana mufoto. Deba mukunda tebirirwa n'umushwasha debi muvana Sha hari ibintu kigeze kunkora kiranterura ndi gushwara nawe mvuga nakubwiraga ubaka hano. Cha kigira imbaraga. umva rero kimeze nk'igiterura ibyuma amagana inani hano urangagira Kunumvise muvuga ibyuma ni rero warajye cyangwa ni wajya ureba ibikureba Wareke tukagutuma. Nageraga na bimwe mumaze kubyumva uvuze ibyuma byagutungura konza gararozwe Reka ngure twinywera. ahubwo kunywa icyuma Oya ntabwo tumwe ibyuma. korera muri cya gifuki shamubwira icyo uri bumve arabyo bose bakuremeye umva genda uzaranga sport skol wowe cyane citron sito abo wafata kuko ntabwo ari fanta ni citron yo kunywa okay ntikiba kibyumva se ese kuki ubamubwira nabi nawe arabizi subizi ntubizi ko sinakoze iki ifunguro umwana uratagenda genda na kibazo nayo bibaye urasaba kiva aka shamba testori umvuje ntagushaka ndabasambwira uru rugo rungeza aha deba ngeza aha gaheza ngeza aha ngo yarambwiye ngo ese ubu uri kumviriza iki Kumbona muri urugo rumwe nakora. iki gihe akazi bakakora shamba ngewe gutotera niyo nawe gusa akazi twatsinye amakonti shamba mwerera shanje ushaka n'ibiga ukurereka naza akazi niba karabuze uzicara kurije gusa reka nta muntu wishimye erega wowe ufite uburambe bwameze aho nawutangiriyeho ntabwo wawutangira bwabuyindangira ibyo bigawuvuga nyine ntabwo ushobora kujya mu mukino keke ukamenya ibigango by'abadepite natamukuzaho umukobwa w'icyuki nawe ufite amaso ameze gutyo urayetereka umugabo kava mu bye warangiza ngo ntabuze akazi ibyo se niyageze wumva ariko naje nkashake oya akazi se uzakabona hehe shaka rero ushakira. turahari shake niba wumva uri tayari kujya mu gakino uzambwire mu mwanya cyane ndakubwira nari nibagiye kukubaza iyo mukomeza birakora nta kibazo iyo ari yo yose wazanye nta kibazo ese ufunguza amenyo ni inararifunguye ndi umunyakazi umva sohoka cyangwa wicanga umwe ntabwo nkunda umuntu w'akazi gaheza icara cyangwa usohoke ukinywa nk'ikishyira mu nk'iki reka mbanze ratembere ko bishirira bite ngaruka bishirire wibeshye bishirire urebe ko nawe batakwirukana umva ko yagira ngo iki gusazira mu kuvukira mu cyaro ukagisazira n'ingene n'ubakire ngasha numva nuko uri mushazi kanyako kawa nongera amaraso nubaka n'igifu abashyitsi baba biye umushyitsi mana kiriya gikorwa nacyo cyarahunze buri munsi uratije kirengera ibyo nagikoreye cyarangiza kikangurira kandi ngende nzajya nsoma n'amatsinda nyitegereza ku nda n'iriya nzobe n'uriya mubuno Tanzania ujombeho nangize ngo nisome ariko nanjye maze kuba umusirimu maze kuba umusirimu ubona ko usigaye njya muri sarase bakagira ni mu rugo hagana nyine hagana mu yihe ntara mu kigo ki
niyo ntarasura ntabwo kibizi ahubwo hari akarimbo aririmbira Debby akaririmbira yubu uratuseko ubundi utangira ibyo wumva ubanza no kwibyina ariko maze iminsi itoga anaweka anaweka arancumbikira ubyibuke kandi ubanguka cece kugende ngo sinanafite umwuka umva se umfasha tuyego turaryoha umva byeri zimara stress umva ariko nk'uwo wa muto wanyemereye umva wenda nabona Debby ambabare umva nkaza nzana amadolari nkazana mana Yesu sinshaka kubitekereza neza niyo mpamvu mwitaganyeza ibi byose neza njya mutuka twayagenda akavuga heza si kuko umva ibi byose aracapurira ajya ntuka ntabwo tukiri ikisubi kandi ndi umwana mwiza buriya na kimwe nyine njye numva nshaka kuba padiri kugira ngo nzajye ntanga njyega zabaye padiri ubwo icyo kiriza sinagisengamo gaza ariko urabizi gahunda ihari urabizi cyane nuko urabizi gahunda ukuntu imeze ariko n'umunwa wawe ugomba shaka ndabona muri ukuntu sise ndumva ntazi iki cyatangiye gusinzira utagisinzira bari kugisinzira wowe se ndabona wowe se umeze ute abantu nasuye n'abasinzi ese kandi ni ibiki byo ndi kubona hano ako gahe iyi bari inshuro ya kangahe n'irindwi urongerana n'abo bakobwa muri iyi nzu none ese turarana ntabwo twararanye twebwe turici ku buryo twarara n'umukozi ntabwo muri hano mukora ikintu rwose muri iki gitondo twenjoyingaga baje muri iki gitondo ari njye muntu wa mbere winjiye muri iki gipangu ubu nzajya ngira stress z'abarwayi mba narayeho ngere no mu rugo muri na stress z'abakobwa bakiri bazima nabo ni abarwayi waba ushaka wese ugomba ijoro gahe ubu nahita musezerera iki gitondo ugahita ujya iwanyu ariko njye nanze kuryama utara waje no kuza usuhuza abantu urangiza se muri abantu b'ubu umva sinzi ikintu nagakora kereka ari mwese mukava muri uru rugo njyewe nagusuye ndakura iyi se kuri igifu iyo niyo nyiturano nagusuye ndakura nsura bari babiri abo bashyitsi simba bakeneye kanyivure niryamire tundi kabaza badusakuriza buri joro ryose ngo aba yarayanga ijoro ubundi aba yaraye ijoro hehe kaba dusanze twe yaba natwe twica ahantu hose aba yagiye tuba tuhazi umunsi agererwa agaranye muri izi ntebe ubona agaheza mu buryo ntabwo njya nizera Debby kare bamwizera utamwizera abarwayi arara ni bwoko ki ba buri munsi niwe wazabashakira ngo nanjye none ndamubwira nanjye ngomba kubashaka uzabura ubwenge Gaheza ngwino hano gahe reba debaraje natwe twaraye mu mayoga genda ufatwara ukuntu cyayura ariko wabaye umva genda ufate bya birayi byasigaye hariya uteke ushake n'ibitoki uteke udutekere akantu rero twasinze
Uko ndimo kugira ibintu Urumva ushaka ituntu dushya ushyamara ukatiramo na twa tunyama twose ukora nyine ibiryo byiza tu. Kose tugiye ko nicira muzambaga. Ntacyo shira. Uzatanga amafaranga ibintu byashigaye wagenda ukagura n'utunyama two mu nda haza agateka mu gitoki cyangwa muri ibyo Genda. N'umuntu ukongera seri ntabwo amafaranga. Nje ntabwo nzi Baba we bishwa turera ko ibifuka bitarimo amafaranga. Genda shaka. Simvuze yasigaye. Genda nyine. Neshamo twahende mkuza kugira ko sikenda Amafaranga uzahara ukuntu angana cya kidaci ukuntu kiba kimeze. Mbona urabona